Bon, nafashe aka gapapuro uyu musaza witwa Rucagu iyi ni ibaruwa ye maze igihe mwizeza ko nzayimuha none ni ibaruwa yanditse ku itariki 21 z'ukwa 7 1993 yayanditse yavuze ati nakoreye ingoma zose ariko sinaziriye iyi baruwa ndabasomera uko imeze irabyerekana ni kimwe mu bimenyetso byerekana koko njya mbona ku mbuga nkoranyambaga abantu bamwadukira bakamutuka bati wabaye depite bakumva ko umuntu wese wabaye depite wemerende yabaye interahamwe yewe bagashyira no mu izo mbuga nkoranyambaga hari inyandiko yanditswe muri Kangura yitirirwa ngo depite Rucagu yaratwandikiye noneho icyo ibaruwa mfite Rucagu yanditse abeshyuza Kangura ayibwira ati murambeshyera iyo nyandiko y'ubutagondwa si yanjye mwanyitiriye urumva yanditse mu 93 ntacyo yacaga inkotanyi ntacyo yazisabaga icyo gihe nta n'icyo umututsi yari cyo nagira ngo mbigaragaze nko muri iyi nama y'ihuriro bibereke ko ukuravugira hano kuri panel ariko kwa muranze dore ubari uri kuvuga nindanyiza ndayiguha muzehe ndayiguha aragira ati Rucagu Boniface depite muri CND Kigali wa 21 z'ukwa 7 1993 titre ni itangazo ku basomyi b'ikinyamakuru Kangura basomyi mwese b'ikinyamakuru Kangura mwabonye inyandiko yasohotse muri Kangura nimero 46 93 ivuga ngo depite Rucagu yaratwandikiye iyo nyandiko yuzuyemo ibitutsi yuzuyemo inkorongo z'abashumba yuzuyemo ibisazi yuzuyemo uburere buke inyandiko itagira ubupfura mpagurukijwe rero no kumenyesha abantu bose ko iyo nyandiko ntayemera na gato iyo nyandiko yateguwe n'umugizi wa nabi arangije yomeka ifoto yanjye kugira ngo iyo nyandiko yitwe iyanjye mutese ifoto yayibonye ate ngira ngo muzi mwese ko amafoto y'abategetsi abanyapolitiki aboneka henshi ubundi inyandiko kugira ngo yitirirwe umuntu hagombye kuboneka signature mvano originalité de la signature kuko iyo itabaye signature mvano bashobora no gufotora sinya y'umuntu bakayishyira ku nyandiko barangiza bakayimwitirira ikindi mamenyesha nuko namaze kurega ikinyamakuru Kangura mu bucamanza mukazamenyeshwa umwanzuro w'ubucamanza nanone kandi namwe mbaburire murabemenge ubwo batangiye ubujura bw'amafoto abantu benshi bagiye kuzagerekwaho ibyo batakoze maze bacibwa imitwe bazira inyandiko batanditse uwanditse rero ya nyandiko yari agamije kunteranya n'abantu benshi kuko umuntu warezwe n'ababyeyi akajya mu ishuri akabana n'abandi akaba umutegetsi w'igihugu umutegetsi utorwa n'abaturage adashobora gukoronga nk'abashumba ndangije mbarahira ku izina ry'Imana ishobora byose ndetse mbarahiye no kuri mama wambyaye akanyosa ku iyo nyandiko itankomotseho ubwo amaherezo ubucamanza buzatwereka twese aho yakomotse nsabye rwose ko hatagira umuntu unyishisha ngo atekereze ko naba narahindutse imico umuntu amaranye imyaka irenga 45 ntashobora kuyihindura umunsi n'umwe ari mu baturage navutsemo narerewemo ntuyemo ari mu baturage nategetse mu mpande zose z'igihugu ari mu baturage bose baruhengera bantora sinigeze mvangura amoko n'uturere nanone kandi ntabwo nasabye inkotanyi kandi zarankoreye igikorwa zitigeze zikorera abandi icyo gikorwa nuko zanshubije imodoka nagenderagamo ubu nkaba nyifite ninde wundi wakorewe bene icyo gikorwa nahera he nsebye inkotanyi mboneyeho ahubwo umwanya wo kongera kuzishimira nkuko nabikoze mu rwandiko nandikiye abaturage ba komine Butaro Cyeru na Nyamugari kuwa 15 z'ukwa 7 1993 mbashimira ko bamburaniye mu nama yayobowe n'umukuru wa FPR Colonel Kanyarengwe muri iyo nyandiko rero niho naboneye akanya ko gushimira inkotanyi kuba zareretse abaturage bakisanzura muri demokarasi bavuga neza Rucagu nkanazishimira kandi iyo modoka zanshubije ndabibutsa ko mu kinyamakuru Nyiramacibiri nimero 9 aba bagizi bana bigeze kwandikamo ko Rucagu ari ikimanyi cy'umututsi
wo kwa Rwogera rwa Gahindiro ngo akaba umwuzukuru wa Mibambwe. None imvugo barayihinduye bati noneho rucagwa rarwanya Abatutsi. Biragaragara ko ako gatsiko kagamije gushakisha ikintu cyose cyanteranya n'abantu. Ibi nibirangira ntacyo bitanze bazahimba ibindi. Ku mwanzuro rero w'inyandiko yanjye ndahamya ko iriya nyandiko yahimbwe nangeze Hasani. Kuko iriya nyandiko mvugo ariye ku basanzwe bazi uko yandika kuva muri 90. Imvugo irwanya Abatutsi bo mu Rwanda bo mu Burundi imvugo yikoma inkotanyi buri kanya azita inyenzi. N'ikimenyemenyi murasangamo n'igiswahire ari rwo rurimi rwangeze. Ndabamenyesha ko gihe ntigeze niga igiswahire kandi nta n'icyo nzi na busa. Arazanamo n'imvugo z'abashumba zerekeranye n'ibitsina by'abagabo uko biteye. Ibitsina biteye uko yabyanditse nta wundi wabimenya, uretse uwabyanditse. Iyo nyandiko mpimbano rero mumenye mwese ko yari igamije kunteranya n'abantu bo mu bwoko bwose no mu turere twose. Imana izabihagarareho maze iyo nyandiko mpimbano abantu batayemeraho ukuri. Ucagubona ifasi arasinye. Urumva rero ko guharanira ubumwe bw'Abanyarwanda nawe ukomeza ubishimirwe ngako akandiko kawe nzashaka. Si iyo nyine hari n'indi komisiyo y'uburenganzira bwa muntu mpuzamahanga yigeze kuza ino mu Ruhengeri na Gisenyi ikora iperereza ku icwa ry'Abatutsi bakorwaga mwaka karere kandi ko kwisanga nibyo nawe izina rye barishyiramo arongera yandika bibeshyuza. Bigaragaza rero yuko yakomeje kuba inyangamugayo. Murakoze, murakoze. Mu by'ukuri njya mubabwira ubu ngubu ndi umuntu wagiye mu nama za mbere za runari muri 59. Unabaye umwe mu barunari mfite imyaka 11. Ubutegetsi bwa Kayibanda nabwinjiyemo 66 ndangije ishuri ry'abarimu. Nagiye ubanza nabaye munyamabanga nshingwabikorwa w'intara wa prefectura guhera muri 70. Umuyobozi nshingwabikorwa w'indege izina ndi ryabagaho icyo gihe bavugaga fonctionnaire principal. Habyarimana yakuyeho Kayibanda ndi hano ndi superfe hano mu Ruhengeri. Nabaye umudepite abenshi barabizi izo ngoma zose narazikoreye ntabwo naziriye. Iyo zirya ziba zarankuye amenyo. Abagiye bagerageza kurya ku ngoma abo zitahitanye basigaranye ibihanga. Amenyo ndacyafite kandi arera rwose. Uravuze uti ubumwe bw'Abanyarwanda n'ubudaheranwa icyabukomeza ni igiki? Ntabwo ari ibintu binini cyane. Ntabwo ari ibintu byinshi. Wakwanga ikibi aho kiva kikagera kabone nubwo cyaturuka kuri mama wawe na papa wawe ukacyanga. Nta rangamutima na rimwe. Icyo kikaba kimwe. Icya kabiri ugakunda icyiza aho cyaturuka hariho hose kabone nubwo cyaba kivuzwe n'umwanzi wawe cyangwa se gikozwe n'umwanzi wawe
ariko ari cyiza ugira imbaraga zo kugikunda. Aye ibyo bice bibiri mvuze birimo za ndangagaciro zose. Iyo tuza kwanga ikibi ntabwo ari ababyeyi bacu, ari inshuti zacu, ari abavandimwe bashoboraga kutubwira ngo mujye gusenyera Abatutsi musanzwe musangira, sanswe mugenderana, musanzwe muhana bageni, musanzwe muhana inka, mwacaga kunda mukanywana maraso, mwatabaranaga, mwasangiye akabisi n'agahiye, mwasangiye akeza nakabi, ngo tuze kubyemera. Ntabwo byari gukunda. Ntabwo 59 nk'uko honorable ministre yabivuze uko yabaye. Nge tujye tuvuga amakosa y'abakoloni niyo ariko nge ngiraho nkavuga ngo twese tumaze kumenya amakosa y'abakoloni turi abantu b'abanyarwanda bafite indangagaciro y'ubunyarwanda, ntitwashoboraga guhuriza hamwe imbaraga tukaba twigije umukoloni tukicara iwacu tukareba icyashenye ubumwe bwacu tukagikemura noneho tukubaka igihugu cyacu neza. Ni nacyo nagira ngo mbwire abanyacyubahiro bari hano mwese, icyo nicyo cyabaye imbarutso y'ingoma ya cyami n'abakoloni, kuko umwami Mutara Rudahigwa yari amaze kubona igihe kirekire ko burya ise Musinga yari yaravuze ukuri avuga ati aba bakoloni ubwo baje mu Rwanda ntabwo bazanywe n'ineza kuri twe, ikibazanye ni ugusenya umuco wacu, kandi nibamara gusenya umuco wacu barasenya n'ubumwe bwacu. Mwe kubakurikira, icyo nicyo cyabaye icya mbere cyarakaje abakoloni, bakuraho Musinga bashyiraho Rudahigwa bagira ngo noneho we azitandukanya n'iryo jambo n'icyo gitekerezo cyase. Yagerageje kugenda buhoro kwigengesera ariko burya amaherezo ukuri baravuga ngo ntabwo guhera, nubwo wagenda ugoreka byageze mu mpera za 49 50 50 na kangahe abona ukuri. We n'abatware bakuru baraterana bakora inama bandikira umuryango w'abibumbye bati nimuduhe ubwigenge abakoloni bagende dusigare mu gihugu cyacu twongere twubake ubumwe bwacu bwasenywe n'abakoloni maze tubone guteza igihugu cyacu imbere. Ngiyo imbarutso iyo kugira ngo 59 ibeho. Abakoloni baravuze bati bari abantu twabashyize ku ibere ingoma cyami twarayishyikiye none iravuze ngo nitugende. Ubwo basanze bagitera, ubwo basanze bakayibanda babafatira
babafatira ku muco nkunda kuvuga ubusambo umururumba n'indanini barababwiye bati nimuvane ingoma ya cyami buri iriya ngoma ya cyami yarabacuze inone ibyo bari bafite ari imwe mu bigira umururumba ubusambo indanini iya ndanini irabemerera bemera gufatanya n'abakoroni ngo bahe iriki ngoma ya cyami a abaturage bo barabyanga umuntu wavuze ati abaturage ni beza ndamushyigikiye abaturage barabyanga baravuga bati ngoma ya cyami twabanye nayo abatutsi twarashyingiranye turasangira duhana inka duhana abageni nagira ngo mvuguruze bamwe bakeka ko mbere ya 59 gushyingirana bitariho Kayibanda se yari afite umugore w'umututsi kazi gushyingirana byariho nicyo bavuga guhana inka n'abageni abaturage babyanze rero nibwo abakoroni babwiye bakayibanda bati mugende mubwire bari abaturage ngo nimudufashe mutwikire musenyere mumenesha abatutsi muvane ingoma ya cyami noneho ya masambu yabo arimwe muyasubiramo iziriya nka mubona bafite arimwe muzitwara umururumba ubusambo indanini uwo iya ndanini ituma abaturage bamwe bacika intege nibwo bashoboye gufasha bakayibanda gutwikira abatutsi muri 59 nagira rero ngo mbabwire aho hari buze kugaruka yaba harabayeho gukunda icyiza kundi icyiza nuko ngo ingoma ya cyami nta niyo yonyine yavugaga ubumwe bw'abanyarwanda yemwe na parti runari yatangiye ivuga imbaga y'inyabutatu n'ubumwe bw'abanyarwanda tugarutse rero icyo gihe niyo hari igihe cyo kugira ngo nibura abakoroni bagende abanyarwanda bongere biyunge ariko kudakunda icyiza kwa gushyigikira ikibi abahutu bibwiye ko bipakuruye ingoma ya cyami birukanye abatutsi ko noneho bagiye ku ibyo imitungo yabo aribo bayisubiramo ndaza guca muri makeya kugira ngo ntaza kubarambira ngaruke no muri 90 intambara yo kubohora igihugu itangiye mobilisation yakozwe mu baturage ni ukuvuga ngo abatutsi baragarutse bagiye kugarura ingoma cyami muzahe ku mwami icya kabiri ya masambu yabo mwatwaye murayavamo za nka zabo mwariye muraziriha ngiki cyatumye abaturage none bongera guhaguruka bitwa ko barwana ku byabo n'abacengezi numvise bavugwa na mushuti wanjye umaze kuvuga mu kanya imvugo bamaze gutsindwa bari ingabo z'igihugu bararwanye aho kureba ikibatsinze ahubwo bagiye kugikomereza hakurya bagaruka baje kongera
kusoza jenoside bari bagiye batarangije nabwo kandi babwira abaturage bati ni inyungu zanyu turwanirira ni inyungu z'abahutu icyokora nkuye aba ari umwanya wo gushima abaturage abo mu majyaruguru bimwariko na Ruhengeri za Gisenyi na byari byose abaturage bose bagize uruhare mu kurwana n'abacengezi bageze aho babona ukuri babona inyungu zabo ari izo gushyigikira ubutegetsi buriho nabwo bukabaha amahoro n'umutekano bagahuriza bose ku iterambere aravuze rero ati uwampaye ijambo yavuze ati ubumwe n'ubudaheranwa n'ubudaheranwa byakomera bite ni ukuvuga ngo tukagira amahoro tukagira umutekano tukabona n'umwanya wo kujya mu iterambere icya mbere navuga birashaka abayobozi bafite umurongo umwe gusa wo kunga no kubaka ubumwe bw'abanyarwanda umurongo umwe nta wundi bakorera wundi bakaba ari abayobozi mu bwenge mu bwonko mu bitekerezo bakorera leta y'ubumwe bw'abanyarwanda muri za nshingano zayo ifite kubaka amahoro umutekano n'iterambere rirambye biragora nibishoboka ubwonko ni bubi ntabwo ushobora kugira ibitekerezo bibiri gukorera abantu babiri gukorera impande ebyiri ngo bizakundi niba mu mutwe wawe mu mutwe si mumbabarire ntabwo ndavugamo niba mu mutwe w'umuntu harwaniramo ubutegetsi bubiri nganehe ntabwo uzashobora kuyobora abaturage kuko nawe nturamenya aho ugana fata icyerekezo kimwe uyoboke leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ufatanye nayo mu kubaka amahoro umutekano abaturage nibamara kubona amahoro n'umutekano bisanzure imbaraga zose bazijyane mu iterambere iki abona abayobozi icya kabiri ku bayobozi abaturage ni beza umuturage kureba mu maso arakureba yabona utajijinganye yabona udatonesha yabona utabogama yabona abantu bose bafata kimwe kandi akabona icyerekezo cyaba ari ugushyigikira leta murajyana ariko iyo abonye uhungabana usa n'ushakisha nawe yigira mu bye bimworoheye abaturage rero ni beza kubayobora ni ukubabera intangarugero akakureba umuturage arakureba ashobora kuza kukuramutsa mu isogondi mwaka agataya kumenya ni psikologe wuzuye rwose aturiye mugabo mbonye ntabwo afite akandagiye rwose ntashinga ngo rihame umuturage ni mwiza muyobore neza aza muzajyana icya gatatu rero abayobozi bagomba kwitandukanya n'imvugo ziba hanze ugiye mu buyobozi uzamenya abawe ugiye mu buyobozi ntuzaviramo aho gusa nunavamo uzabuvanye ma yawe
ibyo bigutesha umutwe uratonesha abaturage bakakubona urabogama abaturage bakakubona urarenganya abaturage bakakubona ibyo uvuze ntibabyumve ushaka kugira ngo ugire amaye yose kugira ibyo baguha ngo ushyikirize rubanda ugire ibyo ukuraho bakakubona oya umuyobozi atungwa n'ibyo leta imuhaye bikamunyura akagenda yemye ahageze bakavuga bati uriya muntu ni inyangamugayo ahasigaye rero ikindi nakongeraho nuko no kwiyoroshya mu buyobozi ugomba kumenya kwiyoroshya n'imbere yabo uyobora iyoroshya imbere y'uko uyobora abayobozi bubu bamwe numva bashaka ngo kubura nawe ngo uburenganzira ngo uburenganzira ariko banza wubahe banza wumvire umenye ko ubuyobozi ari bwo bukugize niba hari uburenganzira bwawe bubangamiwe bwa buyobozi buragufasha kubisubiza mu mwanya wabyo